Munsi wa none twe dushobora kuba turi gukorera hagati y'amadolari 5 n'amadolari 10 ku munsi, nta gishoro na kimwe watanze. Hanyuma hari igihe kizagera, bano bantu nyine tuba tubwira bino bintu bya mining babipinga, bavuga ngo ibyo bintu byanyu ntabwo bikora. Hari igihe kizagera twebwe y'amadolari 10 dukorera ku munsi cyangwa se y'amadolari 5 dukorera ku munsi, bo bajye bayakorera nka nyuma y'amezi 2 cyangwa se nyuma y'amezi 3. Ye, icyo gihe cyo kizagera, nubwo tutazi ngo icyo gihe ni ryari, ariko ndakubwiza ukuri ko icyo gihe kizagera bikamera gutyo. Okay, reka twitangirire mining yacu uyu munsi. Rero nk'uko muri kubibona, tugiye kuza muri mining ya PX Network cyangwa se Pyramid X, gusa abantu benshi tuyizi nka PX Network. Uyu munsi niyo tugiye kuganiraho. Mbere yo kugira ngo dutangire, ndakwibutsa gukanda like kuri iyi video, hanyuma niba uri mushya unkandire na subscribe kugira ngo tujye tubasha kubana no mu yandi mavideo agiye atandukanye. Ni Darius Tech tugiye kubana, nkurikira nkwereke akantu ku kandi, mbereke ibintu tujye kuganiraho hano muri PX Network. Niba ari bwo bwa mbere ugeze muri ibi bintu bya mining, nakugira inama yo gutangira hakiri kare. Gutangira ni ubuntu, nta gishoro usabwa. Usabwa kuba ufite telefone yawe gusa, telefone yawe yonyine hamwe na megabyte, cyangwa se uri nk'ahantu haba wifi byagufasha cyane. Hanyuma buri munsi ukajya uza muri mining yawe iyi ngiyi ya PX Network, hanyuma ugakandaho, aba ari amasaha 24. Ayo masaha 24 iyo yashize urongera ugakandaho. Nizere ko bino bintu muri kubyumva neza cyane, abantu bashyashya. Abantu rero dusanzwe twikorera iyi mining, murabizi ko mining yacu ya PX Network ifite total supply ya miliyoni 80, ndaza kubigarukaho. Okay, niba uri mushya nta kindi urakora, uraza kuri application ya Play Store. Uraza kuri application ya Play Store, hanyuma numara kuhagera uze wandikemo rino jambo. Uraza wandike PX Network bisanzwe gutya. Numara kuryandika ushakisha, urahita ubona, dore ngiyi mining yacu, ni iyi ngiyi, ni iyi ngiyi mining yacu ya PX Network, niyo ngiyo. Hanyuma ufunguremo account. Niba utazi uburyo wafunguramo account, reba aho ngaho hejuru kuri video cyangwa se urebe muri description, mba nashyizemo link. Nashyizemo link ya video, hanyuma ikwereka uburyo wabasha gufunguramo account. Okay, nanone ku bantu dusanzwe tumininga iyi mining ya PX Network, make sure ko wamaze kureba hano ahangaha, urebe niba application yawe itari kugusaba kuyaupdatinga. Ndabizi harimo abantu benshi batari bayaupdatinga, kandi ibintu ngiye kubabwiramo muri iyi mining ya PX Network birasaba kuba waraupdatinze application yawe kugira ngo izo feature nshyashya ngiye kubabwiraho ubashe kuzibona. Uraza rero uyaupdatinge hano, nusanga hari ijambo open umenye ko application yawe iri update. Okay, reka dutangire. Okay, numara kuyaupdatinga nta kindi uri bukore, urahita uza muri telefone yawe, hanyuma uyishake, dore ngiyi, uyikandeho. Numara kuyikanda urahita ugeramo imbere nyine. Interface y'iyi mining ya PX Network ni uko nguko imeze. Abantu dusanzwe tuyimininga twe turabizi, ni gutya imeze. Hanyuma ahantu tugiye kuganiraho ni ahangaha hano kuri iyi tableau, iyi ngiyi, ino tableau. Hanyuma mbereke n'ibintu bashyizemo hano bishyashya muri iyi strike bonus. Iyi strike bonus niyo tugiye kwibandaho cyane cyane. Okay, nta kindi turi bukore, reka duhere hano kuri base rate. Ahangaha base rate, hano kano ka mbere ka base rate. Murabizi ko mining yacu, mining rate iyo tubona ku munsi, ni nako mu isaha, ni iyi ngiyi: 0.000.108. Utu ni two tubasha kubona mu isaha. Ubwo niba ufite calculatrice uraza gukuba urebe nyine ngo ubona coin zingana gute mu munsi. Noneho tugarutse hano handitse ngo rewards. Ahangaha rewards, ni ukuvuga ngo hano rewards ni abantu uba warinjije. Abantu baba warinjije iyo bamayininze, izi nizo coin ubasha kubona. Urabona ko njyewe ninjije abantu 232, 232. Gusa urebye abantu bari gukora mining ni abantu 177, ndakeka urabibona. Iyi ngiyi rero, iyi rewards nicyo isobanuye. Abantu winjije, izi nizo babasha kukwinjiriza. Noneho aha hano, aha ngaha, zino zose hamwe, izo ubasha kubona mu isaha, izi nizo ubasha kubona mu isaha zose hamwe. Okay, izi ngizi nizo ubasha kubona mu isaha zose hamwe, dore ni izo ngizo. Noneho coin zose umaze kugira, dore ni izi zose umaze kugira muri PX Network, zose ni izo ngizo, izo umaze kugira. Okay, noneho reka twigarukire kuri aka ngaka ka striker bonus. Aka kano niko tugiye kuganiraho. Nta kindi turi bukore, turaza dukande hano kuri aka kantu, aka kano kamenyetso ako ngako, turaza tugakandeho. Tukigakandaho turahita duhinguka hano. Ndabizi hari abantu benshi batari bazi utu tuntu turimo hano, hari abantu benshi batabizi, nibyo ngiye kubaganiriza. Ni ukuvuga ngo hano ni uburyo bushyashya bwongerewe muri iyi mining ya PX Network. Uribaza ngo ubu buryo buje gufasha iki? Ese wowe buzagufasha iki? Ni ukuvuga ngo ubu buryo bwa strike bonus, ubu ni ukuvuga ngo bisaba kuba uhora umininga buri munsi. Hano nicyo bivuze. Ndaje mbereke akantu ku kandi. Aha ngaha hano, ni ukuvuga ngo aha hano, aha ndakeka muri kuhabona hano, mu gihe umininze buri munsi udasiba n'umunsi n'umwe, nongere mbisubiremo: kumininga udasiba n'umunsi n'umwe hagati y'iminsi 30, mbega nyine tuvuge wenda urugero, uyu munsi turi tariki ya 1, nkahera tariki ya 1 ndi kumininga, nkagera tariki 30 nkiri kumininga, izi ni bonus nzaya ndahabwa. Iyi ni bonus nzaya ndahabwa, iyi muri kubona hano. Iyi ngiyi ni bonus nzajya mpabwa igihe iyo minsi yose, iyo minsi 30 nyimininze ntasiba n'umunsi n'umwe. Izi ni bonus sasa nzajya ndahabwa muri icyo gihe. Izi hano, iyo niyo bonus mu isaha. Ni ukuvuga ngo niba hariya turi gukorera ibice 108, hakiyongeraho bino bice, urumva nyine icyo gihe uba wongereye mining rate yawe, uba wongereye nyine amafaranga yawe, mbega niko navuga muri make, cyangwa se coin zawe. Noneho ahangaha ni iminsi 60, aha ni iminsi 60, nabwo bukora nka buriya buryo, gusa urabona bonus ziratandukanye. Iminsi 60 udasiba n'umwe, kuko hano bavuga ko iyo usibye umunsi umwe gusa, iyo usibye umunsi umwe gusa, ya minsi yose ihita iba impfabusa. Ya minsi yose nyine uba waramininze kugira ngo baguhe zino bonus ihita iba impfabusa. Ndakeka ako kantu muri kukumva neza cyane. N'iyi yindi minsi, iyi yindi yose, iyi ngiyi yose niko bimeze. Ni uko aho bitaniye ni izi bonus zigenda zigira ute? Zigenda ziyongera. Ndakeka urabibona. Noneho ibaze uri hano kuri iyi minsi 1095. Iyi minsi uri kuri iyi minsi, urabona izi coin winjiza mu isaha ziruta ziriya dusanzwe twinjiza mu isaha nyine dusanzwe twinjiza. Ndakeka uri kubibona neza cyane. Umaze iyi minsi yose uri kumininga udasiba n'umunsi n'umwe gusa, sha biragoye iyi minsi kugira uyuzuze. Wenda iyi minsi 30 yo birashoboka pe, wenda iyi minsi 30 yo birashoboka, ariko iriya yindi minsi ewa biragoye. Nanone mbibutse ko iyo usibye nk'umunsi umwe, bigira ute? Biba impfabusa. Izi bonus ntabwo zibona nyine. Okay, noneho aha yino, iyi ngiyi hano, noneho aha ni iminsi umaze kugezamo. Ahangaha murabibona, hano tumaze kugezamo iminsi 2 kuva iyi update yatangira, tumaze kugezamo iminsi 2. Ubwo nitugezamo hano, urabibona aha, urabibona, nitumara kugezamo iminsi 30, nibwo izi bonus nibwo izatangira gukora. Hanyuma iyo minsi 30 nituyirenza tudasiba n'umunsi n'umwe, tukagera ku minsi 60, aha ku minsi 60, iyi bonus niyo bazajya baduha, iyi ngiyi yino. Sorry gatoya, ndi kubona ndi kubavanga ibintu byinshi cyane. Iyi bonus niyo bazajya baduha mu isaha. Nidukomeza tukarenza iminsi mpaka iminsi 300 na umwaka nyine, iyi bonus niyo bazajya baduha mu isaha. Ubwo urumva nawe nyine urafata ukore imibare urebe. Hano ntabwo bisaba ngo ube winjije abantu ngo ibiki, oya. Iyi ni bonus igenewe abantu bose, haba kuba warinjije, waba utarinjije abantu, izi bonus zigenewe bose. Ndakeka turi kugendana akantu ku kandi. Hano iyi bonus igenewe abantu bose. Ubwo numininga udasiba n'umunsi n'umwe, izi bonus nizo uzajya urahabwa. Ndakeka uri kubibona neza cyane. Gusa nusiba, nanone mbigarukeho, nusiba umunsi umwe gusa, uzongera utangire à zéro nyine. Si ubyumva se? Uzongera utangire à zéro. Tuvuge urugero, niba ugeze mu minsi 26, sibyo? Hanyuma ugasibamo umunsi umwe, ya minsi 26 izahita iba imfabusa, wongere utangire bundi bushya. Gusa za nuze za coin tubona ku isaha nyine zitari muri iyi streak bonus, izi ngizi, izi zo uzakomeza uzihabwe bisanzwe, n'izi ngizi z'abantu winjije nazo uzakomeza uzihabwe bisanzwe. Gusa ahangaha hano, kugira ubone ziriya bonus, ugomba kuba nibura umayininga udasiba n'umunsi n'umwe. Guys, wabyumvise? Nizere ko kano kantu mukumvishe neza cyane hano muri iyi mining ya PX Network. Guys, iyo niyo update rero nari mbafitiye hano muri PX Network. Niba uri mushya, mwibutse ko dufite channel ya WhatsApp tubasha gutangiramo amakuru y'ingenzi cyane. Ureba aho ngaho muri comment cyangwa se muri description, link mba nayishyizemo. Dufite channel, dufite na groupe, ujya mu kintu ushaka. Gusa groupe niyo kuganiriramo nyine no kugurishirizamo amacoin tuba tumaze kugira. Wenda urugero nk'iyi coin iyo igiye ku isoko, cyangwa se za zindi nyine musanzwe muzi, abantu dusanzwe tubana muri groupe murabizi ko hari amacoin turi kugurisha. Ubu ngubu hari amacoin tuba turi kugurisha, nubwo zimwe ziba zitari zajya ku isoko. Kandi mwibutse ko nanone kumayininga ni ubuntu, nta gishoro na kimwe bigusaba, byose ni ubuntu. Hanyuma ugategereza igihe coin izagera ku isoko, nawe ukabasha kugurisha za coin uba waragejejemo. Nizere ko ibyo bintu biri kumvikana. Niba coin imwe, wenda urugero, isohoke nko ku idolari 1, waragejemo nka coin 1000, nawe nyine urabyumva. Si ubyumva se? Cyangwa waragejemo coin 2000, urabyumva nyine, ni amafaranga atari makeya cyane. Ye, kandi warakoresheje telefone yawe, nta telefone gusa, nta kindi kintu wakoresheje. Rero reba aho ngaho muri description cyangwa muri comment, urebemo link ya groupe cyangwa se urebemo link ya channel, hanyuma ubashe kutwiyungaho. Niba ukeneye kwiyandikisha muri iyi mining ya PX Network, referral code iri aho ngaho kuri screen yawe, hanyuma nawe ubashe kwiyandikishamo kugira ngo umunsi yagiye ku isoko nawe aya mafaranga uzabashe kuyarya. Ntabwo aba ari amafaranga makeya, ni amafaranga menshi bitewe na coin nyine uba umaze kugezamo n'igiciro isohokeyeho. Dusubire mu zindi video na Darius Tech.